duhaye ikaze kuri gakondo yacu Rwanda cano aho dutwika ikinyoma kugira ngo nitumurikirwa n'ukuri tugere ku bumwe n'amahoro twifuza muri gakondo yacu. Njibasuza ndi Mariene. Niba ari ubwa mbere rero bigeze ahangaha, ndagushishikariza gukanda subscribe cyangwa sabone bitewe n'uyu mukoresha kugira ngo uko dushyizeho ibiganiro ujye uhita ubibona natwe dutere ku haje. Watwandikira kandi kuri email iri aho hasi gakondo yacu 24@gmail.com cyangwa se waba ufite gahunda yo kuduha ubuhamya ukatwandikira kuri email y'ubuhamya nayo iri aho hasi. Umutima uguteza amatwi bifatanye gutyo umutima uguteza amatwi @protonmail.com. Ni mu kiganiro umutima uguteza amatwi akaba ari ikiganiro tuzajya twakiramo ubuhamya bwa bagenzi bacu, ubuhamya bwanyu, mukatuganiriza ku buryo mwanyuze mu mateka ashaririye igihugu cyacu cyanyuze. Uyu munsi turakira mugenzi wacu Mulisa, akaba yarahungabanyijwe cyane no kubura nyirakuru yakundaga mu bandi benshi yabuze, kuko yari yaramureze, bakaba bari barabanye, yarakuriye iwe, yaramureze nk'umubyeyi we. Uwo nyirakuru akaba yarishwe n'abari abasirikare ba FPR inkotanyi. Mulisa rero kubera ikibazo cy'umutekano we n'umutekano wa bake asigaranye, yahisemo kutagaragaza isura ye, tukaba tubyumva kandi namwe nkaba mbasaba kuza kumwumva no kubyihanganira. Tudatinze rero reka tumutege amatwi. Nitwa Mulisa, ariko kubera impamvu z'umutekano reka ku mazina ndekera ahangaha. Nongeye guhunga bwa kabiri, bwa mbere byari muri Congo icyo yitwaga Zaire muri 1994, nongera guhunga ejo bundi muri 2015, washize imyaka 6. Ndi mu gihugu cyegereye u Rwanda. Mujya mwumva abantu benshi bazimira bashimuswe n'inzego z'ubutasi bw'u Rwanda, akaba ariyo mpamvu ntavuga byinshi ku bijyanye n'imyirondoro. Ndumva n'umuntu uzumva ubu buhamya wese azamenye ko impamvu ari iyo ngiyo. Uretse wenda ubuhamya ku buzima bwanjye ndi buvugeho, ndizera hari benshi tubusangiye ibyo twanyuzemo, kuko abanyarwanda twese twarababaye. Mbere yo gutangira ubuhamya bwanjye, ndashimira ishene gakondo yacu yiyemeje kuduha umwanya ngo turuhuke kandi dusangize abandi byatubayeho. Abantu benshi ntago bajya babona amahirwe nk'aya ngaya yo kuvuga ibyababayeho, dore ko abanyarwanda twese twahobaye. Bamwe batinya inkurikizi, abandi bagatinya ibyababaho baramutse babivuze abandi aho bari ubu ngubu, si bitaba ari mu Rwanda ahabw'inyagamburiro. Navutse mwaka w'1979, aho navukiye icyo gihe hari hakiriho amakomini yitwaga Komine Rutongo, segiteri ya Masoro, ubu ni mu karere ka Rulindo, umurenge wa Masoro. Icyo gihe byari perefegitura w'umujyi wa perefegitura ya Kigali Ngare. Ababyeyi banjye, umwe yari umukozi yakoreraga leta, yakoraga mu nzego z'umutekano. Mama yari umuforomokazi. Amashuri abanza nayize aho ngaho Masoro, hari na paruwasi yitwa Rutongo y'Abakatolika. Ntangije amashuri abanza, nakomeje ubwo ni 1992, nakomeje amashuri yisumbuye njya kwiga Isave, ikigo cyitwa Isave, sinzi n'ubungubu kigihari. Muri 1994 rero byageze niga mu mwaka wa kabiri. Icyo gihe twari mu biruhuko bya Pasika, twari turangije igihembwe cya kabiri. Icyo gihe ntabwo baruhukiraga kwibuka, baruhukiraga Pasika. Rero twari mu kiruhuko muri 1994. Nubwo nari mfite ababyeyi iwacu, twari duturanye na nyogokuru ubyara papa.
yari inshuti yanjye akaba yari umuntu ufite icyo avuze kuri njye kuko nibuka namenye ubwenge nzi ko ari we mama nyogokuru yajya akunda gusetsa avuga ngo uyu ni umugabo wanjye avuga njyewe abantu bose nyogokuru yababwiraga ko ibyatunze ari iby'umwana avuga njyewe ni ukuvuga yari umuntu wa hafi cyane kandi ufite icyo avuze kuri njyewe no ku buzima bwanjye niyo navaga nko ku ishuri tuje mu biruhuko ahantu hambere nahitiraga umuntu wa mbere nabaga nkumbuye ni nyogokuru ku irangamuntu ye hari handitse ko yavutse mu 1913 ibyo byo ndabyibuka neza ni ukuvuga mu 1994 yari afite imyaka 80 yari umuntu ufite imbaraga rwose nanarigeze mubona arwara akaba yari akomeye ari umuntu rwose ubona afite amagara mazima igihe indege ya Habyarimana bayirasaga itariki ya 6 Mata 1994 ndabyibuka neza hari ku wa gatatu ariko abantu benshi babimenye bukeye ku itariki 7 nyogokuru yakundaga kumva amakuru wenyine mu gitondo ahise abitubwira kuko yumvaga amakuru no mu gitondo yafunguraga radiyo kare akumva amatangazo kumva indirimbo za mu gitondo uvuga rero amakuru yose ntabwo yamucikaga niwe watubwiye bwa mbere ko indege ya y'umukuru w'igihugu bayirashe ariko njye ntabwo wenda nabitekerezagaho cyane ingaruka zizakurikira ariko nyine zaje gukurikira nuko umunsi umwe gusa nyuma yaho aho haraguru yo hafi yo mu rugo hari paruwasi y'abakatolika hagiye kumva twumva amasasu menshi aravuze bari ku itariki ya 8 ndabyuka hari ku wa 5 amasasu menshi aravuga ati ni inkotanyi zahageze ubwo abantu batangira guhunga urumva hari haciye umunsi umwe zari zivuye ibyumba zitangira kurasa aho ngaho abajandarume bahabaga barirukanse barahunze nuko natwe turirukanse ariko hari abiruka kubera nyine y'amasasu avuga abantu birukanka batazi niyo bajya bari nko gukiza amagara yabo benshi rero birutse abenshi cyane birutse bagana mu gice cyarimo FPR inkotanyi twebwe twirutse mu gice cyari kirimo ingabo z'u Rwanda ingabo za kera zitegisifaye icyo ni cyo gice twirutse tuganamo mbere rero yo kwirukanka urumva batangiye kurasa amasaha y'inyuma ya saa sita nka 8:00-9:00 mbere rero yo kugira ngo tuve mu rugo nanyuze kuri nyogokuru ndamubwira ko tugiye arambwira mwanjye arambwira ati mwana wanjye ndashaje ati se ubundi ubu uwanyica we yumva yakumva iki turinginga mama nawe azaho aringinga nyogokuru arangara gutsindira papa we ntago yari ahari kubera akazi yakoreraga cyahoze ari perefegitura ya Kibungo ngo ntago yari ari mu rugo icyo gihe tubonye rero umukecuru nyine adutsembeye kandi amasasu yarimo yiyongera ubu twebwe twahise dufata ibyo dushoboye tuba turagiye hagati aho abenshi mu baturanyi bacu bahungiye muri zone yari irimo inkotanyi abenshi noneho inkotanyi zakoze inkambi 2 ubwo ni mu cyahoze ari perefegitura ya Byumba izo nkambi 2 bakoze imwe bayikoze ahitwa Rutare naho indi bayikora ahitwa ku Kisaro Rutare hajyaga abatutsi Kisaro bahashyira Abahutu
rero abagabo benshi ye n'abasore bana bato mu kigero cyanjye benshi bajya aho ngaho kisaro ntabagarutse yatwumva amakuru ngo bagiye aho bitaga gupakira gupakira inkotanyi zazaga aho ngaho mu iyo nkambi y'abahutu ya kisaro urumva ko zabaciye n'ibice abahutu zibashyira mu nkambi ya kisaro muri byumba ngira ngo kisaro ni mu karere ka rurindo niba nibuka neza cyangwa gicumbi noneho abatutsi zibajyana mu nkambi ya rutare noneho gupakira bo barazaga bakababwira bati turushaka abasore abantu bafite imbaraga baze bajye gupakira imodoka ibigori tubazanire n'imiceri n'ibishyimbo rero abagiye bose bagiye gupakira ntabagarutse kuko n'icyo kibazo muri iwacu urutongo masoba icyo kibazo barakibaza cyane se abagiye gupakira bazagaruka ryari ariko nta musore warokotse iryo pakira twe rero kubera twirutse tugana mu kindi gice cyarimo ingabo z'u Rwanda twazengurutse imisozi tuza kwisanga ahitwa Giremera byari muri komine Mbogo aho tuhageze twacumbikiwe n'umuryango wari inshuti z'iwacu bari baziranye n'ababyeyi ntabwo nari mbazi ariko nyuma yari abazi ibintu ntabwo byari byoroshye abantu bahungaga ari benshi kandi twabwirwa ko hanze bari kwica kuko niyo twajyaga ku irembo tukabona agasozi ko hakurya twabonaga abantu basambura amazu bakavana ay'abatutsi ariko ababyeyi batubuzaga gusohoka kuko twebwe mama yari yarabyishyiriyeho amabwiriza bati mugume hano mu rugo ndetse n'uwo muryango waducumbitse ntabwo bashimaga ko abana bajya hanze cyane nabo ntabwo bakundaga kugenda nyuma y'ibyumweru hafi bitatu nibwo natangiye gutekereza ku nshuti magara yanjye nyogokuru byambujije amahoro ku buryo ntasinziraga neza gutekerezaga ahantu yasigaye wenyine nta muturanyi ntangira kugira ikibazo ku mutima wanjye ariko hari abantu bahunze bari abaturanyi b'iwacu iyo inzara yabicaga bageraga gusa bagasubirayo bihishe bakajya nko kuzana nk'ibiryo basize mu nzu cyangwa mu mirima rero iyo numvaga amakuru nk'abantu badusuye aho twahungiye batubwira ko bajyayo nubwo ntaje kwihererana umwe ndamubaza se hari amakuru ya nyogokuru ambwira ko ubwaherutse yagiyeyo amusangayo amubaza n'amakuru yacu amubwira ko turi aho amazi se wasanze ameze gute nawambwira ko yasanze ari aho ini se izo nkotanyi urazibona arambwira ngo baje rimwe ngo bamusaba itabi n'igishirira yari itabi nari igishirira kimwe muri ibyo nuko umuriro wo gucana ngo abahe ikibiriti ariko ntabwo bagarutse ngo rero nibwo numvise ngize amatsiko mubaza igihe bazasubirirayo mubaza niba yakwemera kunjyana nibura nkagenda nkasuhuza nyogokuru kuko nabonaga intambara iri no gufata intera naho ngaho twari turi amasasu twarayumvaga nubwo twari twarahuza ko ntitwari kure y'imirwano anyemereye ko azanjyana mubwira ko azabigira ibanga tuzagenda mu rugo batabizi mama atabizi abyemera kubera hari urugendo bagendaga mu ijoro nyuma ya saa sita z'ijoro kugira ngo bagereyo bukeye numva byabasaga kuzenguruka inyuma y'imisozi bakajya kuzenguruka abarwana kugira ngo bagere mu gace k'iwacu nuko twabigenze byageze nka saa sita z'ijoro
ndabyuka ndafungura ndanyonyomba ngera ku irembo ngeze ku irembo niho nahagaze muri ngiye kubona mbona yazanye n'abandi bantu batatu nayo wa kane ubwo nanjye nyengeyeho kimwe batanu bose nari mbazi ntabwo bari banakuze cyane mba njye nari mfite imyaka 15 kuko icyenda kane nshya imyaka 15 navutse 2009 nkuko nabibabwiye mbere n'abo bandi ntabwo bari bakuze uwari ukuze yari afite na 18 nuko turagiye urumva twaraye tugenda twagezeyo twageze umusoro mu masaha ya saa 2 za mu gitondo hari hamaze gucya saa 2 saa 3 ubwo nafashe inzira ijya kwa nyogokuru nabo bakomeza iwabo kureba ibyo kurya tuvuga aho turi buhurire bavuze ko nta gutinda turahura saa 5 aho turahurira nyine tumaze kwasezerana ngo naragiye ndagenda ngera kwa mukecuru nta muntu n'umwe twahuraga yewe habe n'igisimba hari ku itariki ya mbere z'ukwa gatanu 1994 iminsi mu buzima bwanjye naziyongerewe n'iminsi naboneyeho n'amaso yanjye ibyo ntari narigeze mbona na n'ubu byanze kwishyiramo nageze kwa nyogokuru ndakomeza mu rugo igikoni cyari gifatanye n'ubwogero nsanga nyogokuru niho aryamye ari kumvuriza amaraso mu ijosi ariko wagira ngo arimo wagira ngo umutima urimo gutera kuko wabonaga asa nk'aho ari guhumeka bigaragara ko yari avuye koga kuko ntabwo yari yambaye yarahagaze ndamureba nk'umunota umwe tutabasubira inyuma mwegere nabuze icyo nkora kuko ikigaragara cy'abari bamwishe bari aho hafi yagize ubwoba ku buryo nibazaga niba ndasubira inyuma abamwishe ngahura nabo niba se bari aho muzu naho nari ntangiye kubona ibintu nko mu buzima bwanjye nari mbonye ngo uyu noneho hari umuntu w'inshuti yanjye magara urupfu rwa nyogokuru nararurwaye cyane nta muntu wundi wo mu muryango wigeze umenya urupfu rwe atarubwiwe nanjye kuko ni njyewe usa nk'aho warwihagarariyeho ni njyewe wamubonye akimara gupfa icyo gihe ndibuka amaraso arimo amuva mu ijosi aho bari bamukase yasaga nk'aho agihumeka ariko gahoro kuko yisimbizaga nta kintu na kimwe nigeze mbasha gukorera nyogokuru habe kumworosa cyangwa kumwambika kuko ubwoba bwahise bundenga namukozeho ndamuhamagara ngo nyogoku ntekereza niba wenda atari yagahwereye neza iryo jwi yararyumvise icyo gihe ubwoba bwarandenze nibaza niba ndasubira inyuma nibaza niba ndapfumura mu rugo ariko nagize ubutwari ndanyenyomba nyura mu irembo nyogokuru yari aturiye umuhanda ndazamuka gato ngera mu muhanda ukuvuga wavaga mu rugo ujya ku muhanda ngera mu muhanda kigera mu muhanda nararanganyije amaso mbona hirya yanjye ariko atari hafi cyane nko muri metero nka 50 ariko umuntu ubumureba neza mbona abagabo babiri bananutse bambaye bote barebare bambaye ibitenge mu ijosi bombi umwe yari afite imbunda undi ntayo afite barandembuza umwe yashyize akaboko hejuru asa nk'undembuza ndabareba ariko nyine ndabibwira bari bambaye amapantaro ya gisirikare ariko adasanzwe amenyerewe hariya nyuma nibwo naje kumenya ko bayita mu nkotanyi
Ndari mfite imyaka 15 ubwo n'umuntu w'imyaka 15 abayirekuye ku buryo atavuga ngaranyirukanka naramfata n'icyo nese ntekereza kwirukanka narirukanse ariko urumva nago nari nzi direction ndi kuganama narirukanse ntago hagarara ku buryo nakiki aho nari nasezeranye ko ndi buhurire na babandi twazanye tuvanye muri mbogo ndagenda ariko njya ku gasozi ko hakurya yaho kabiteye ku buryo nari n'impitegeye neza ndahagarara ndeba ko bahagera nsanga ntibarahagera ndicara gatoya ntangira kwitekerezaho se baramutse bataje ariko nko mu minota itageze no ku icumi hageze umwe hagera babiri haza noneho kuza abandi bantu babiri nabo ariko batari muri babandi noneho nubwo hari kure ariko narabitegereje mbona bafite imbunda ntekereza ko ari babandi bari bandembuje noneho nyuma ubwo nyine bagumije guhagarara nabo ntekereza ndababwiye ko hari abandi barinze nyuma haje n'abandi babiri kuko twari batanu twese hamwe ngo njye mvuyemo bari bane noneho aho babiri bakimara kuza babishe babarasa ndeba ndi hakurya ku gasozi kari kahitegeye aho hitwaga imuhororo niba nibuka neza hitwa imuhororo abo bane bapfuye nibukamo umukobwa umwe yitwaga Maria yasaga nk'aho ari mukuru kuri njye afite imyaka nka 18 Maria twari duturanye yari yarakuze mureba twarize no ku ishuri rimwe rya primaire undi mwana w'umuhungu twakundaga kumwita Habiri yitwaga Habimana ariko nuko twamwinaga tumwita Habiri niba hari umuntu wenda wo mu muryango wabuze abantu baguye umuhororo gutyo bishwe n'inkotanyi amenye ko urupfu rwabo rwari urwo ubwo mbyiboneye nyine nararongotanye nzongera gerageza gushakisha inzira nanyize twanyize tuza nubwo twari twaje ari nijoro ariko ku bw'amahirwe naje gusubira aho twari ducumbitse barambona barishima barabango bari bajyobewe ukuntu nabuze kuko bari banandangishije banshakisha okay dukomeza mu buzima bw'ubuhunzi nyine ariko ahantu mu rugo mbabwira ko nyogokuru nasanze yarapfuye bamwishe basobanurira uko byagenze n'abo twajyanye n'inzira twanyuzemo n'uburyo nabo bapfuye ntibyatinze rero inkotanyi zarahageze aho twari ducumbitse zahageze mu kwa karindwi kugitangira nko ku itariki 5 gutyo Kigali yari imaze umunsi ifashwe inkotanyi zaza zirasa impunzi zari zarahahungiye abacitse turakomeza nibwo twaje kwisanga muri Kongo papa rero kubera akazi twari twaraburanye kwambukiye Goma tugera tujya Kibumba aho abantu bapfaga buri munsi bishwe n'ibyishwe macinya ariko zari ubwari uburozi n'ubundi bwagaburirwaga impunzi aho niho twaje guhurira na papa turimuka tujya kuba muri Kivu y'Amajyepfo kwabaye Bukavu igihe gito ya nyuma turimuka tujya kuba mu nkambi yitwa Gakashusha aho Kashusha wenda ubuzima bwabaye nk'ubuhinduka nyine nubwo byari inkamba ariko nibura hari amahoro kugeza muri 2000 kugeza mu 1996 mu kwa 11 bw'inkotanyi zazaga gutera inkambi batangira kurasa amabombe mu nkambi twari twajyanye n'inkambi ya Inera n'indi yitwaga Gikivu ubwo bazatakiye umunsi umwe Inera na Kashusha tuvamo turahunga twerekeza ahitwaga Kabira Karehe tugera ahitwaga za Nyabibwe z'inkotanyi zitugeraho tuzamuka imisozi twerekeza ahitwaga za Shanyi naho twatangiriye ubuzima bw'ishyamba kuzagera wari kare za tingitingi aho hose inkotanyi zitwica aho ducumbitse rimwe zitugeraho ziturasa ariko
twaje gusubira mu Rwanda muri 1997 1997 tukihagera umunsi wa mbere twahageze baje gufata papa abasirikare twabari baturanye no mu rugo nibo baje kumufata nta nubwo yaraye mu rugo n'umunsi numwe baje kumufata aribwo tukihagera baramujyana ngo hari ibyo bagiye kumubaza babanje kutuganiriza neza baramujyana nyuma twagiye kumusura nyuma y'umunsi umwe batubwira ko ntawe ngo baturangira aho bamujyanye ngo babe bamujyanye ahantu twa karuruma hari ahantu hari pozisiyo y'abasirikare aba bari ingofero z'umutuku nabo bita militari babaga karuruma mu ishyamba rya Rugrave niho bamujyanye kandi nta muntu wahinjiraga muri iyo pozisiyo ubwo nyine twarategereje umwaka urashira ibiri irashira nyuma ariko twaje guhabwa hari umuntu wabaga muri uwo mutwe w'ingabo zaho ngaho waje kutubwira ko ariho bamwiciye nta murambo we twigeze tubona nuko nk'uko byarangiye urupfu rwa papa narwo twararurwaye twasigaye turi imfubyi mama ntiyahise asubira ku kazi bitinze cyane kwiga biratugora ariko amaherezo twaje kubishobora kwiga turangije njyewe ubwanjye nabo naje kubona akazi ariko itotezwa riba mu Rwanda cyangwa se ibintu nakita kuneka buri munyarwanda no gushaka kugenzura ubwonko bwa buri muntu ibyo atekereza kuvuga ku rupfu rwa papa byaje nanone kunkururira ikibazo urabizi ko mu Rwanda hagomba kuvuga urupfu rw'abantu bamwe gusa iyo rero ushatse kuvuga umuntu wawe wapfuye ari umuhutu aba ari ikibazo byitwa ko wapfobeje jenoside cyangwa washatse gushyigikira ngo double jenoside ibyo rero byo kuvuga ku rupfu rwa papa n'ukuntu n'abamwishe nibyo byaje kunkururira ibibazo kubera hari abo twabiganiraga nkabwira ngewe papa uko yapfuye ndakuzi yapfuye gutya bamujyanye aha n'iki ibyo rero byaje kugera kuri izo nzego ziba zibanguye amatwi buri gihe batangira gupanga uburyo bamfunga kandi icyo gifungo cyo mu Rwanda cy'ingengabitekerezo ya jenoside kiba kirenze mbimenya mbere rero mu kazi nari ndimo biba ngombwa ko nongera guhunga bwa kabiri nibura sinagiye mu izo gereza ariko nabashije gukiza amagara yanjye kandi aho ndi nibura ndisanzuye nubwo nzi ko umunsi ku wundi ababicanyi bahora bazerera muri aka karere u Rwanda ruherereyemo kandi si kure cyane ni hafi y'umupaka warwo nshimiye rero gakondo yacu kumpa umwanya nibura nkavuga ibindimo ubu ndumva nduhutse Imana ibahe umugisha nabyumvise rero hari aho Mulisa yageze amarangamutima aramuganza ariko arakomeza arihangana atugezaho ubuhamya bwe Mulisa turongeye turagushimiye kubwo kuduhamya bwawe kudusangiza kandi turongeye turavuga ngo ihangane komera umugabo tera imbere ibyiza biri imbere ikivi nyogokuru wawe yapfuye atushije wasigaye kugira ngo uzacyuze nawe rero wakurikiye ubuhamya wenda icyo bwakwibukije hari aho bwakujyanye birumvikana ni amateka dusangiye turi benshi nawe ni karibu kuri gakondo yacu Rwanda cano nawe ukaza tukagutega amatwi n'abandi bakagutega amatwi bikabafasha kandi uduhe na komanteri turagutegereje muri komanteri urakoze kubana natwe ndongeye ndabasezeye yari Mariyeme umunsi mwiza umugoroba mwiza ijoro ryiza bitewe n'isaha uzareberaho iyi video nakagaruka rero turi kumwe Imana ibahe umugisha Imana ibarinde.